Singiye. Sha. Iyi noti iracyafite agaciro. None se chéri, uragira ngo turyamane? Chéri, icyo bitwaye se? Ubwo ndamukwemereye. Arakomeye cyane. Ugomba kwisazura. Hita utera aha ngaha. Vuba. Yawe ubaye nyasha. Nta soni, ubaka akayaga uguze none aha ngaha, ariko uvuze ngo Awe. Uravuze ngo urantuze se? Oya, oya, Njyewe urantuze? Uri umugabo, uri umugabo wowe. Narigise ngo Arakira abazi. Ariko uko byagenda kose uvuze nabi, genda guca icupa rwose. Ay, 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 ay. Inzoga, inzoga. Tunga n'abandi. Hari amakosa amwe n'amwe tujya dukora, ariko nk'uko twabyize tukabisobanukirwa, tukumva ubuzima icyo ari cyo, ntabwo ubuzima ari ubwo gukinisha. Bivuze iki? Ubuzima ni ubw'agaciro. Hari amakosa amwe n'amwe tujya dukora mu buzima akatugiraho ingaruka twebwe ubwacu ndetse na bagenzi bacu muri rusange. Tugira ikosa rimwe mu buzima rikakugiraho ingaruka igihe cyose. En français, on dit que dans les compos inzoga zimunanira, kandi afite umukobwa we witwa Chantal ugeze mu myaka 18. Ndabavuga Chantal rero, reka azaze gusaba bamurange. Igihe bamuranze noneho bavuga bati: "Se ni umukobwa wa musinzikazi Magadarena?" Icyo gihe ubukwe buzahita bupfa. Kugira ngo mwumva ko ni ikosa ryabayeho wikoreye wowe ubwawe, ariko rigira ingaruka ku bagukomokange muri sosiyete, abo tubana bose bakabona ndi imbonera. Uzitwara ute? Uzabana gute n'abo bantu kugira ngo bereke ko iminsi 50 tumaze aha itapfuye iki? Ubusa. Reka mbahe urugero. Nimureba iyi note, iyi note ni inote ya 5. Hari utazi inote ya 5 se? Dore ngiyi. Nawe niba murabibona, murabibona neza. Iyi note ni inote y'ibihumbi bingahe? Bingahe? Ntabwo mbumva. Bingahe? Murakoze cyane. Iyi note ifite agaciro k'5,000. Ndakwibutsa ko agaciro k'5,000 si miliyoni, agaciro k'5,000 si 20,000, agaciro k'5,000 ni 5,000. Iyi note rero yewe sinzi n'ibyayo. Do ubu iyi note iracyafite agaciro Cyane. Iracyafite agaciro. Okay, nimba idafite, noneho reka nyijugunye. Singiye. Sha, iyi note iracyafite agaciro. Bazima, iyi note urabona ifite agaciro imbere yawe. Murakoze cyane. Nk'uko rero iyi note ifite agaciro mukaba mwanze kuyikaka, nawe agaciro ufite k'ubuzima bwawe ni ntagereranya ko hari icyo twahindura kuri sosiyete. Ese ntibyagushimisha ugize contribution kuri sosiyete, umuntu akajya avuga ngo nahindutse kubera naka? Urumva ko kandi byagushimisha, byaguhesha ishema. Mu by'ukuri muri ab'agaciro, muri ubuzima bufite intego, ariko mubiharanire, kandi Imana izabagenda imbere ku buryo muzaba abantu kuko b'intangarugero baduhesha ishema. Murakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha. Kumpagaze hejuru wowe. Yamumanagure ziriya nkweto, ngiye muri douche. Inkweto? Eh. Inkweto nzihanagura se ndeke ibyo ndimo ngo nishingiye abaryamiriye? Nagusabaga ariko. Ariko abantu waba wumva. Naho ibindi. Ubundi rwose kuva kera regura umuntu w'umugabo. Ntabwo neza. Yaritura turare. Ubayinyasha. Nta soni ubaka akayaga uguze none aha ngaha ariko uvuze ngo uravuze ngo urantuze se njyewe urantuze. Umugabo wowe. Narigise ngo. Akira abazi. Ariko uko byagenda kose uvuze nabi. Genda guca icupa rwose. Inzoga inzoga. Ungana n'abandi. Uru ni urushako. Aka kanya umugore aranyiyeretse. Mbega urushako we nakuwe. Joyce, Joy, ubwo igihe wahereye nturarangiza muko? Ngiye kurangiza arabura agaterwa ntabwo barusenga. Ako se ubwo uracyakora iki koko? Ndaje ngiye gusoza. Ubwo ko niko kazi wirirwaho kugeza saa sita? Oya byarangije. Aha, sawa rero ni akazi kawe. Mama, noneho ubwo imirimo yose nyirangije nta cyahandi nakubwiraga. Wa mukobwa we rero ugende uraswe iswe nagutanga ahangaha biraba nabi. Nyine nanjye ndi mukuru ndakoresha buryo ki mbanguke ntabwo ndi bwatinde. Ngaho genda atwara uko mushaka. Ndumva na fone impamagaye reka ngende. Alo? Oui. Cyo waramutse. Naramutse neza. Ndumva amasaha atagenda none ugeze he? Imirimo yose nari nyirangije ariko ngiye guhita nitegura mitenze. Sawa ntari biteko nuko banguka ndagutegereje. Umukobwa ndamukwemereye. Arakomeye cyane. Ugomba kwisazura ukabaho neza ukava muri ibyo bintu byawe byo kugenda wisiga wisanza wigize ingaramakirambi uri umuntu mukuru uzi ubwenge. Umugabo yazi ni umugabo n'utora n'abandi. Ntabwo wabikora. Asabye n'akaruhuko kuko biba byagenze. Ese ngo nabikora iki? Ntabirenze nyine to. Uko nyine tuzabikora gutyo uko byagenze kose nta biba birenze. Baburetse nyine baburetse tu. Yewe. Bimeze bite se mwana? Umeze gute Gabi? Jani fresh. Umeze neza ariko. Mani ngutakayeho mani nasaze ubu ngubu. Ikize. Cya cyana kigiye kuntakaraho mani. Serious? Wowe ni ukuri kw'Imana. Ahubwo kiri mu nzira dore mvuye kuri telefone nibwo tuvuganye kimbwira ngo kiraje. Ariko mani reka nkubwire. Mani kiriya cyana ugiye Kenya. Mama uko dukundana Ikize. Aho mwana uzi ko uri dage, uzi ko buri mwana iyo umuriye mana ahita agukunda bya danger. Sanje wakintu. Serious? Nakubise uri dage. Weho kiriya cyana ugiye Kenya. Shandabigerageza ndebe ko ahubwo ahubwo nyine nawe shaka ukuntu ukemura iyi ndwara si so gukanda akanyenyeri se akanyenyeri nta kanyenyeri ahubwo birenze si byari birenze agafunguzo kari mu rugi akafunguzo kari mu rugo turi kumwe kari mu rugi se karimo nta birenze sha ntari biturakoze. Mama ndagiye rero. Wibuka ya gahunda muko iswo nagutanga ahangaha ngaho genda urasweyo. Ndayibuka. Ubu gusangira n'imbwa aricyo gihe ubyanjye ubu nkaho kuko manyinya nkaho waje umenya ibyawe ubundi urumva nk'ibyo bigambo ubu njomba Yewe amakuru nta gusangira n'inyana y'imbwa tubasigara aho ngaho wanyana y'imbwa wowe ese umuntu wangura umukobwa wanjye wowe ikintu kimeze gutyo wowe rwose uri imbwa ubonye imbwa nk'iyi ngiyi imbwira amagambo nk'aya ngaya nta soni nta soni twasangiye n'ubundi mba nisuzuguza hakundi usangira gute n'inyana y'imbwa nk'iyi ngiyi. Ngo ni manyinya ashaka umukobwa. Reka ngende, ariko iyo aba ari nka kera mba nkudubuye njyewe ntabwo njya nkina, byemeye ko navugirwamo. Umva nyana y'imbwa, jyana jyana. Ngukumbuye cyane pe. Nanjye ni uko nawe mukumbuye njyewe. Gusa ndishimye kuba ugeze aha ngaha ko chéri nta kintu nshaka kukubwira. Iki gice? Chéri, urankunda? Chéri, nzakora iki kugira ngo ubone ko ngukunda? Uzi intambara mba narwanye, mbyuka amajoro noza ibyombo, nkanakoropa, nkanakubura, nkabeshya mama ngo ngiye gusenga kugira nze kugusura. Uzi ko uri idage, uzi ko buriya umwana iyo umuriye man ahita agukunda bya danger. Serious? Aba uzi ko uri idage, ntabwo ubizi man. Weho reka mubwire kiriya cyane aho gihe kenye man. Ese chéri, ko wagiye kure cyane, bite? Oya, nta kibazo chéri. None urashaka iki? Chéri, ntabwo sinzi impamvu utari kubyumva chéri. None se chéri, uragira ngo turyamane? Chéri, none se hari icyo bitwaye? Hari icyo bitwaye, ntabwo iri kujya. Ako chéri, ushobora kuba ufite abandi bahungu muryamana. Si gute kitaragera? Kandi reba igihe tumaranye dukundana, gute kitaragera? None se ubwo urumva urwo rukundo ruri hagati yo kuryamana yaba ari urukundo nyabaki? Ako chéri, ushobora kuba ufite abandi bahungu mubikorana. Bahise. Kuki njye se uri kubyanga? Umva, niba wumva ko urukundo rwanjye ruri hagati yawe no kuryamana, umva bye, ndanagiye. Chéri, please, please, please. Manyinya nk'umuswa nkuriya wa nta kigero kintu kidafatika ngo jyewe kimbwira ibintu by'ibigango. Joy! Niyo ndamubwira wowe umubwira umwana nawe ubwawe numva, ariko ubundi nzajya kuzakurira ndashyize. Njyewe namubwiye bararyamye ntabwo. Hafi umwana araryamye, araryamye, kugeza kumva ni ikiragisa. Ihangane utuze, ariko wanjye. Cyangwa ufite iryamye kandi ibyo bamubwiye ntabwo gufanga. Arampamagara mbura umuntu. Iki cyana cyawe ni wowe.